umuntu utarakura flow kuri account yanjye yumve ngo yaragoswe ari mu mandazi uyu munsi nzanwe na beef iriho ya nyayo umve kuri za beef zo kubeshya besha nzanye beef iri hagati ya Ririmba n'umuhanzi yitwa Ish Kevin ndetse na group yose ya Loud Sound na bya bira bintu bya TRAPPISH byose hari mi bintu byibazo byinshi cyane uyu munsi nicyo kintu kinzanye ngo mbatemo wowe mu mwanya wawe gusa nibuza kundi ibintu bya hip hop ni ibintu bya ma beef wowe komereze reba izindi videos zikurikira Ubundi beef ijya gutangira tangiriye kuri indirimbo yitwa Cloud. This killing my people. Femu yasajije abana bashaka pon ubu no mo TikTok. Pusi mu majipo baracuruza hirya hino. Business is illegal kandi umukiriya niso. Abantu benshi muzi ko iyi ndirimbo yakozwe na Ish Kevin ndetse na YC gusa ntago muzi ibibazo iyi ndirimbo yateje. Iyi ndirimbo ubundi yagiye kwandikwa ijya no muri studio irakorwa ikorwa na Ish Kevin ndetse na Ririmba. Nyuma yaho gatoya Ish Kevin yaje kubona amahirwe yo gukora indirimbo na YC nuko YC urabizi ko umuhanzi wari uri hejuru ya Ish Kevin abwira Ish Kevin ati piti yangu nyereka mu ndirimbo zawe zose ufite numva indirimbo nashobora kugwamo Ish Kevin mu indirimbo zose yari afite nyine yaragiye gusohora maze birangira YC akunze indirimbo yitwa Cloud kandi Ish Kevin yaragiye kuyikorana na Ririmba uyu muhungu aravuga ati ngiye wundi nakoze amahiti menshi nakoze amakosi nakoze za toto mutoso n'izindi nano cap aravuga ati ntabwo gukorana indirimbo na Ririmba nta kintu byamfasha reka Ririmba mukuremo ute yahuza ubundi kiremo wayisi ibyo bintu byababaje umuyu murapa Ririmba bya hatari birababaza bya danje ubundi ahita ajya muri studio akora indirimbo ivuga gutya iyi track iri kuri album ya Long J ikaba yitwa No Filter mu mwimake ibintu ikintu Ririmba abwira Ish Kevin amubwira ati bantu mvare mu byo bintu byawe bya TRAPPISH akabwira ati wahoraga ubwira gang ibintu byo gukora wowe wari warigizeje lakone ubwira gang ibintu byo gukora noneho ahantu wahera hanyuma Ririmba abwira Ish Kevin ati ngi ntago ninya gusubira hasi urabizi neza ko ariho hantu nahoze ngi ntago zigera ninya gusubira hasi urabizi ko ariho hantu wansanze ni gute nzatinya gusubira yose Ish Kevin yahise yigira ba Bobby Banks arabwira ati mani akana kamenyereye kitwa Ririmba kandi cyaka kugasubiza muze mwumfashe mu indirimbo yanjye yitwa Trust is a Gone ubundi tumusubize Ish Kevin yamusubiza amubwira gutya Mani God forgive you gusa the trust is gone and I will need you in my next life 44 nagufashije in your worst times uri broke none ni uje kunoza love utamu rugero cumi naze cyane zo move na sans uriho kutumbwira ko warashikunda utazi urimo mfashwe ngirwa ko ari untanze it's unbelievable my G wabaye snitch byagutekwa umurimo ku bantu mudasobanukiwe amagambo Ish Kevin ashaka kubwira Ririmba aramubwira ati mani wenda narakubabariye gusa sinyingufitiye icyizere nagufashije uri muri worst time uri block none ni wowe muntu urimo urashaka kunyurira akongera kandi ati sumi nanze ibyo bintu byawe bya movie nasanze uriho murabizi Ririmba niwe muntu wa mbere ukunda ibintu ngo bya movie ngo kuri movie n'ibintu nk'ibyo ngibyo arambwira ati sumi yanjye nanze ibyo bintu bya movie nasanze uriho imana ngo uri igiya 4 abwira Ish Kevin abwira Ririmba ati mani wowe uri igiya 4 bya tari murabizi muri genge yabo bagiragamo undi mutipe yitwa OG Tutone rero uriya mutipe niwe nshuti ya mbere Ririmba agiraga muri genge yabo murabibuza rero no kuri rubuga rwa Instagram niwe muntu wenyine aflowinga Ririmba ni aflowinga OG Tutone wenyine muri genge yose ndetse no mu Rwanda hose no kwisi aflowinga OG Tutone wenyine ni muntu yemeraga muri genge yahise amureba aramubwira ati mani wamfashije no mukobo uyu kuri ubona hari ikintu ubundi amariye genge yacu waje tukamufasha tukamuha ukuri bahise bakora no track yitwa ubona dusa nakubona womboka womboka usiga wibagiwe ko inshuti zawe zihora amariga ni jacket y'ifaranga man kimugeze mutwubaho mfite amahoro afata kandi ari kumva neza ibyo mvuga se mu by'ukuri ubona dusa habi rwose namba zenguruzwe n'abahasa buri munota turishyurwa ase mu by'ukuri ubona dusa oya reka niduhuza muri vasi OG Tutone abwira Ish Kevin ati ntiwigeze umenya ko inigaho zawe twibereye irigara wowe waradufashe udutirigara maze kubona ibiceri utangira kujya za mariyo tutangira kugendana n'abantu bakize twebwe uratwibagirwa ko wadutaye Nyamirambo tuba turi hasi twinywera ibyuma
no musubize inyuma kuri verse ya Ririmba, muhumve neza, mwumve ibintu Shkevi Ririmba abwira Shkevi. Ndamubwiye ati uwe ni duhura nzahita nkwica, niwigeze twuba, ndabizi neza ko ibintu byose ndi kuvuga ari umuntu wa mbere ubyumva. Nyine Shkevi ni umuntu ubasha kumva slang za Ririmba neza kurusha twe twese twanarize ibi abantu mwese mwumva nyine izingoma reaction byose. Umuntu ubasha kuzumva neza bati Shkevi ni uranzi neza, ndabizi neza ko ibintu ndi kuvuga urimo urabyumva fresh. Ishkevi ni nae kujire yereke Ririmba na ujituto ni kilinu wakoze njini arubu nububu gorji bana minyere jomono ta minyere kwa hisi abgira kapete kanu gabitu kituko shimi ati nguinu fashe duhukuri ababa kwa boy kwa hisi wakure inongoma yituko Big Shark kwa ishu ye bench marili deba tuwa vjiru ye gengari nini gusa half of them batufu ye mobare mizi mitanjira gufya jemi bicheri bija birangira wawari uvemo enemy iga gutandukanya family na family giza cloud chasing vision hamwe na hypocrisy makosi twara korolinze twara chuchumye chumi twara froroninze twara vuguswe ndi sivo soju kwijibsabga narahuguwe ni ishi ntore bro ndi real ni gutanza mvugu. Ishkevi ni magambo make yashatse kuvuga ati sinshobora guha trust aya magi, sinzongera kwizera ano maniga, sinzongera kuba ikizere na gito ngo twabyiruye genge ari nini gusa half of them bavuyemo bakora izindi. Ati twatangiye genge ya cyari nini loud sound ni bara bose nini ari genge nini cyane abano ba Rogan Joe igizwe n'abaririmba ba Gituto ni ba Kevin ba Kenikesha ati ni ba Prozed yari genge nini cyane gusa ngo half of them bavuyemo bakora izindi ari byo ngo ba Gituto ni nanga sigenge afite genge ngo yitwa Cake Braka Ririmba nayo ngari musanze ni sinzi genge na sigaye ngabamo ngi musanze na Kevin urabona gafite trapish ni ibyo ni byashatse kwabwira ati twabyuriye genga nini gusa half of them bavuyemo bakora izindi. Hano kandi Ishkevin akongera kwabwira ati bijya gutangira wawe ari buvuyemo enemy ngo niga iga gutandukanya family na family. Aba bakobwi ababwira ati mwebwe mwari abo gushaka family ntabwo mwari family, family ni n'abantu munyine yo muryango mu gihe family n'abantu mufitanye mwese muhuje intego yo kuba mushaka kwamamara. Ee ni byo bita family. Mugiye family ari family. Rero ngo yize gutandukanya family na family. Ririmba akimara kumva ino verse ya Kevin muri Big Shaka yumva ko ariwe bakoma. Ahise yegera umutagatifu tazwi na Andora aravuga ati muze mumfashe gukoma Kevin. Kuko ibintu ari gukora ntago ari byo. Muze mumfashe kumuhukuri kwinshi cyane. Bahise bamumusubiza mu track. Dume mubarenzi mu kubikora bimavu mura peru kunda cyane ari Ririmba no ibyo mvuga mbiyagararaho bica sniga ya mumva fragmentation buza kuvuga kina nanyi mu tururimi na gisandi kuba mu matwi yanyi kumva kwanza biri giye kumaruka zira bazi mwisanduka buri kuri yo zbanyirimo pek yo zina ryanjye na gisandi kwanga mashasi bora kuguma muri gu abahungu ari kuva ikukugeraho bona dukungeraho biriyo niga basunike ha bura bijura tsa ku muhanda bandi bare kwitara fish iraho biriyo niga basunike ha bura bijura tsa ku muhanda bandi bare kwitara fish iraho biriyo niga basunike ha bura bijura tsa ku muhanda bandi bare kwitara fish. Mu magambo make Ririmba yabwiraga ije ati ndumwe mu barenze kubikora ngo mbwire impamvu umurapa ukunda ari igihimbano nibyo avuga mbihagararaho njyewe man six zose zizi zina ryanjye urakina nanjye ndahita nkumena ijisho. Aya magambo ni amagambo Kevin n'umuzi na Ririmba Ririmba bye yebwe Kevin no kuri telefone. Aya ni amagambo Kevin yahamagaye Ririmba nakuye Ririmba yahamagaye Kevin arabimwibwirira no kuri telefone amubwira aya magambo ati wowe ntunahuye ijisho nzahita ndimena. Akongera hasi akamubwira ati ngo bubwire iyo niga basunika a ngo basunika a nyine like ngo yamubwiraga ko Kevin ngo ari umutinga nyine ngo baramusunika n'iki n'iki a ngo bubwire iyo niga basunika a ngibahanze mvane mwizo trapish uyu murongo mugiye ukavuze muri verse ya mbere ya verse